Ni nyuma yo kubabarira igikona ngo kitarira, ni uko nguko Rayon Sport yagarutse. Rayon Sport ikomeje kugaragara yuko ari nyamukandagira mu kibuga, kikaka ibitutu nk'uko bajya babibeshyera iriya kipe y'umweru n'umukara. Twarayibabariraga ubwo twangaga kuyitsinda kugira ngo abafana bayo batarira, ngo ndetse no muri delegasiyo yayo tutagira abantu dukura ku mugati, kuko iyo tubatsinze hari abantu bahita birukana. Gusa umujinya twari tubabikiye twawutuye ikipe yitwa Mukura Ryinyo, mwene wabo wa Rwabukwandi, segokuru wo kwa Kaributwa. Ibintu rwose twabifashe tubihindura vrr, vrr. Mukura we, jya gukura amenyo induba. Ntushake turimbwa, ndamubwira ntuzi kwitegereza. Ntushake turimbwa, ndamubwira ntuzi kwitegereza, nkigendera. Barabizi. Bari barabivuze ko uyu munsi ari uwa none, dore karabaye we. Rayon Sport komera. Rayon Sport yacu turakwemera kandi karabaye. Karabaye we, Rayon Sport komera. Reka duhe kwihangana ikipe yacu ya APR. Karabaye, reka duhe kwihangana ikipe yacu ya Mukura. Karabaye, komera. Now Sports. Sports, Rayon Sport versus Mukura. Mukura Ryinyo. Reka nere agaparufe abafana ba Mukura niba banahari. Abafana ba Mukura, reka tubatere agaparufe. Aka gaparufe muri kukumva, abafana ba Mukura? Mane. Bine. Mane. Bine. Mane, ntabwo dukina. Kimwe, bibiri, bitatu, bine. Cya football yo mu Rwanda nyine, udafana APR, udafana Rayon, nyine ugomba kubabara, niko biba bigomba kugenda. Ntabwo ibintu tubigarukaho. Uhura na Twebwe twari dekaraye ibyo birirwa bavuga ngo team A, ngo ngo team team B, B, ngo team- umva, twe turi team umweru n'ubururu. Ntabwo n'ubundi ese aka kanya turakize se? Tubaye abana bo mu bikoma bya avoka. Ubundi barabizi neza, ikipe yihigiye Abafana. Ikihigira abafana, igakora. Igakora from zero to hero. Niho hava ibitekerezo. Niho ariko abana birirwa batamika bariya ba nyirantamika Polinari ngo mudutsindire Kiyovu turabaha 4000 by'idolari buri mukinnyi, arava hehe se? Si tuba twasoze se? Bari bashoye. Ni ukuvuga ngo Bashoye. ikipe y'ingabo, ingabo rero zacu nazo ntabwo zibona yuko ikipe yazo Ikipe uyu ikibazo, ikipe y'ingabo ikibikira n'ikipe y'igihugu. Ikipe Kandi urumva ingabo ntabwo zarwanya igihugu. Igihugu, Why kuki muta why? Ni ukuvuga ngo ikipe y'ingabo iba iri gukina n'ikipe y'igihugu. Iyo ni APR na Rayon. Iyo ni APR na Nitwe Rayon. twagiye kuri Mukura na Rayon. Kuko byo birakomeye. Mukura ntabwo Kuko byo birakomeye. n'umwanya ngiye mvuga kuri Mukura, ndimo ndayiha hit. Ariko se Mukura yakuye iki? Nanjye binyobera. Ubundi abantu Bajya kuyita Mukura byari byagenze bite? Bajya kuyiguta Mukura, baba bari gukura ibiki? Now Now sports. Sports. APR versus Rayon Sport, duhurira ku bikombe tubitwara. Kandi now Now Mukura Mukura. Mukura 0, APR 4. APR. Aha, APR. aha, APR. Kanywa amazi. Now Rayon Sport 4. Gufana Rayon nubwo bishobora kuba rwose bisaba kuba ufite mu mutwe, ukaba uri umuntu uri smart, Ubundi reka Rayon itanga uzi ko ugomba kurya ibintu wavunikiye. Kuko Rayon itanga shoke. Akitanga n'ibyishimo. Buriya Kwanza ni njyewe, mbere yuko reka nikoze muri firigo, mbere yo kuvuga ibintu by'abareyo, banza basi ubabwire uburyo uzamura abasani. Ubundi imiziki myiza, ni ukuvuga ngo ubu ngubu buri nguni ninjye muntu uri gufata aba basani bakajya gukora imiziki myiza ku muproducer mwiza muri studio yanjye, urumva, kwishyura amafaranga ya audio, ubundi nkagutwikira indirimbo yawe ikagera ahantu hadanje. Ariko. Abantu bafite firigo imeze gutya, imaze kwamamara igihugu cyose, umuntu akaba azi ko dufite firigo firigo kandi abandi batunze ibindi. Abandi batunze Ubundi abandi batunze firigo. Ngo abandi batunze izo baratunze. Batunze ibiki Izo biriya? Firigo zanyu Abanyarwanda ntibazizi. Ntibazizi, Ariko firigo yanjye yamaze kuba umusitari. Noneho ngo abantu batari kuza ngo tubamamarize, ubu njye sinzi, ubundi firigo umaze kuyimenyera. Ese ubundi warebye muri iki kiganiro, urebye hano hasi, ubona views gifite, ubona shop yawe iramutse abantu bafite bangana kuri bayimenye, hari icyo waba? Reka wenda tuvuge ko batakuguriye da, ariko abantu bose bamenye ko ufite shop iherereye mu mujyi, ikora ibintu bimeze gutya na gutya. Wenda uwo munsi nta mafaranga bafite, urumva aka kanya ntiwabwira umuntu ngo ufite inkweto ngo ajye kugura. kugura. Aba bantu ko ari ibihumbi bigera muri bingahe bamaze kureba ino video, bakumenye hari icyo waba? Cyangwa ahubwo wenda ni uko utari wasirimuka mu mutwe. Cyangwa n'amafaranga ari makeya, kuko urumva ntabwo wazana uduhumbi 100 ngo mvangane ngo mfite uduhumbi 100, ngo dore ngo muganire. Iyi hit iravuna. Ibyo 100,000 sino video nshizangana iri bubikorere. Urabona, ahubwo banza umbwire, ariko bya bintu byawe byo kugera mu mahanga biracyakora? Biracyakora. Ubu tuvugane, umuntu ushaka kujya kwiga mu mahanga, akaba kandi ashaka kwiga mu bihugu bimuha liberté yo kuba yakwiga akorera amafaranga, yajya muri Mauritius. Kuko muri Mauritius biga iminsi 2, iyindi yose ukayikoreramo amafaranga. Ngo kujya bisaba iki? Kuba ufite amafaranga yawe, ufite na document zasabwe bagutumye. Ibi ni Kujyayo urucabana. Ni urucabana. Apana babandi bakubwira ngo ngwino ngo utishyura amafaranga yose watanze, aba yanditse, kazana akaji tukagusinyira tuti amafaranga yawe, ibintu watubwiye nibidakunda turayagusubiza. Izo kampani zitabasinyisha kontara ze mukabaha amafaranga yo mu kiyaga, barangiza bakabemeza. Ibyo se ni ibiki? Rero tuvugana, ukaba ufite diporome yawe, ufite result slip yo mu wa gatatu, ufite na pasiporo, Ni urucabana. Ni urucabana, ngwino tukwapplyingire. Admission iza mu minsi ingahe? 2 cyangwa ubwo yatinze. Kandi niba warakoze uno mwaka diporome itaraza, zana bulletin yo mu wa kane, mu wa gatanu, mu wa gatandatu, muze tujye kwiga muri Mauritius tunakorera amafaranga. Rayon Sport nziza twaje, Rayon Sport nziza twaje, ngo tubimenye, ngo tubivuge, Rayon Sport nziza yaze now, Rayon Sport versus Mukura Ryinyo, ibitego 4 bya Rayon ku busa bwa Mukura. Agatego kamwe ngo kagaragaye, ariko kamara iki? Kamara iki? Nabwire, reka mbwire. Kamara iki? Twe twanze gutsinda Rayon, ntabwo twanze gutsinda APR. Tuvuga tuti man, twarakubise, turayikubita, aravuga ngo batuzanira adiri wacu. Adiri wacu aravuga ati aba bavandimwe baba baje hano, Kagame baje kwishakira umugati. Urumva rero, gufata abantu, umuntu ukamutsinda ibitego 4, 5, bakirukana umutoza, sibyo. Sibyo. Twebwe no mu mikino yacu dushyiramo akantu bita fair play, tukavuga ati aba bana bo mu bakire reka tubababarire, ntabwo baba bamenyereye ibintu byo gukubitwa. Ntabwo bazi kubabira, ariyo bita kubandika no kubabira. Tukavuga ati hano wenda nta n'igikombe turi gukinira, ntabwo kuko rero igikombe kiri hariya bari kukibona, na godiyo turayica, ariko kuba tuzi ko tubatereka tumureke. Hari abazi Ariko ngo tumurinda ikosa rimwe. Gutsinda, kudutsinda ntabyo. Ntabiri. Kuko urumva ubwa mbere twarabamennye, n'ubwa kabiri turabasatura, ubwa gatatu rero ko twavuze ati aba bana. Oya, nta kuntu wagira umugore ngo ubure no kumureka ngo nawe ngo ngo basi Uwo munsi Uburinganire. Uburinganire se ni Ariko udatsinzwe. Ariko udatsinzwe. Kirazira, kikaziririza. Ubundi reka nkubwire, reka tubanze dusengere. Ubundi ntabwo waba ufana Rayon ngo ntuzajye mu ijuru. Ntibibaho. Kuko gufana Rayon bigaragaza iki? Uri mu bantu bavuga ati nzahatana mpaka ibintu mbigezeho, ntawe umfashe mu mugongo nganga ndandate. Ku bakatolike rero, ngo buriya ngo umweru n'ubururu ni umwenda wa Bikira Mariya. Kandi nanjye njya mbibona kwa Yezu Nyirimpuhwe. Abundi ari Abanyarwanda. Wayi, kandi basanga no mu gifaransa ngo buriya bwacitse. Ibyo ngibyo, umugani wa Yago, ni ivangura. Ibyo ngibyo ni ukugambanira igihugu. Ibyo twabigereranya bindi byabaye muri za ariko yagarakabyakwe. Ngo urabona. Nyine ngo ibintu byo gufata indirimbo zanjye mugatangira kuzishyira ku mpande za The Ben mukazizamura. Ibyo twabyeraga nko muri bya bindi bya bihe. Akantu gakata, akantu gakata. Urumva Rayon igaragaza yuko turi muri ba bantu, man, twihirinze ubuzima bukanga, système ikaza ikabukandagira, twebwe tukazamura umutwe ku buryo umuntu wese uri hariya inyuma avuga ati: "Abakayitasi ko tuba twabagoye, uko bahemba amafaranga twabahaye, bakava abavandimwe." Nyanza. Abana ko usanga ari abanyonzi babari inyuma gusa n'abandi bantu bibabariye, kuki ikipe igira gutya ikazamura umutwe bikabatungura? Kumira ikipe y'Imana. Kubera ikipe y'Imana n'igihugu. Ntibabizi, nta makuru, ikipe ni iy'Imana, ariko bana yanjye. Sinzi igihe bigeze kugerageza kuzimya amatara. Nabwo turabatsinda. Amara barabyutse babona kuri tableau handitse ibitego 4, ngo ibindi byagiyeho ryari? Ni ikipe y'Imana. Ubu disi bari kwibaza impamvu tutari kuvuga Mukura, turi kuvuga APR. APR se? Mukura. Mukura se yinjiye, umfate iminota 3 mvuga Mukura. Nubwo twayitsinze. Urumva umwana wo mu bakire iyo anagututse ntagutuka nabi. Uzi gutukwa n'umukene, mabara ya nyoko gacikira bya bitutsi bya sikwiza gatududu. Ariko rero buriya iyo bagututse, kubera ko n'ubundi ni ibyana byatetse, batsinda batatsinda n'ubundi babayeho neza, ntibazabura umushahara. Dore bavuga ibi byana ni ibisazi. Rero ntimukayigereranye. APR, abakire batukana neza, waci vitamine we, waci mayonnaise we. Kuko ntiwayi Ariko mukuru kuba uyivuga nabi, mama ya nyoko ye gatumbe gapfe. Ibyo bitutsi biri muri audio ya Emi. Bya bitutsi biri muri audio za Jessica na Emi ntajya mbasha kuvuga kuko ndasengera. Ntabwo ibyo bintu Nukuvuga byasohoka mu ngo kanwa. Njye ngo mvuge ngo amabere ya nyoko bive mu kanwa kanjye? Wasenge. Oh, ibyo ni ibya squeeze.